yaranze rupiyange abakunda gusenga
Kwizera ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nimugira amahoro. Nyiricyubahiro Antoni Karidinali Kambanda, umushumba wacu, nyakubahwa mama mukuru w'umuryango w'ababikira b'Abasalesiani b'imitima mitagatifu wa Yezu na Bikira Mariya, abasaseridoti bihaye Imana, cyane cyane ababikira bagiye gukora amasezerano yabo ya mbere dushagaye nk'abageni, tubaye ikaze muri iyi paruwase yacu ya Ririma y'umutima mutagatifu wa Yezu. Bakristo ba Ririma, mu nkiza amashyi twakira abashyitsi batugendereye. Tuje rero gutura iki gitambo mbere ya byose kubera amasezerano y'aba bageni bacu. Nyuma yaho turaza kwakira indahiro z'abagabuzi b'ingoboka b'Ukarisitiya, abashya 19 ndetse n'abandi basanzwe badufasha 64. Nabyo rero ni ibyishimo ku muryango w'Imana uzajya ubona abawugezaho isakramento ry'umubiri wa Nyagasani. Nyiricyubahiro Karidinali, mutwemerere mukomeze muduturire igitambo cy'Ukarisitiya. Bavandimwe ba paruwasi ya Ririma, nishimiye kongera kugaruka muri iyi mihango mitagatifu. Namwe nishimiye kongera kubasura no kwishimira ubutumwa bubagenewe ari ubw'ababikira nk'uko abakurambere bacu ba kera babigenzaga, bavaga nino bakajya kumva misa kuri Sainte Famille i Kigali. Namwe ndabashimira kandi bikomeza ukwemera kwanyu kurushaho. Abagabuzi b'ingoboka rero mushobore kugeza ku banyantege nke Ukarisitiya ntagatifu badashobora gukora izo ngendo. Ubu ngubu babaye benshi kuko n'ingendo ziyongereye. Icyo rero byose tubiture Imana kandi tuyishimire, dukomeze gusabira nyir'ubutungane Papa wacu Francisco urwaye mu bitaro, kugira ngo Nyagasani amukize ashobore gukomeza ubutumwa bwe, dusaba n'amahoro muri aka karere kacu. Hari abavandimwe badafite umutekano, bashimira Imana ko dufite umutekano dushobora guterana nk'uko tugasenga, ariko tuzirikane n'abo bavandimwe hirya no hino bari mu ntambara badashobora gusenga nk'uko kwacu. Bityo rero tubanze dutegura imitima yacu kugira ngo dushobore kutura iki gitambo tubikorana umutima wigoreye n'Imana. Tubanze dusaba imbabazi z'ibyaha byacu. Nemera imbere y'Imana ishobora byose ko nacumuye rwose mu byo natekereje, mu byo navuze, mu byo nakoze no mu byo nirengagije gutunganya, kuko naracumuye rwose. Bituma ninginga Mariya mutagatifu umubikira iteka, abamarayika bose n'abatagatifu bose, namwe bavandimwe munsabire kuri Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose nitubabarire dukize ibyaha byacu, maze tugeze mu bugingo bw'iteka.
maze baberwe no kuguhereza ituro ritunganye ry'urukundo rwabo kubwa Yezu Kristo umwana wawe n'umwami wacu. Imana mubana mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu ukube barabisimburana iteka. Imbuto z'igiti zigaragaza umurima giteyemo, n'ijambo rihishura ibitekerezo by'umutima w'umuntu. Ntukagire uwo urata mbere y'uko avuga, kuko ariho abantu basuzumirwa. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ni byiza kugusingiza, gusingiza Uhoraho no gucurangira izina rye musumba byose, kwamamaza ineza yawe kuva mu gitondo n'ubudahemuka bwawe ijoro ryose. Yatumburutse nk'umukindo, asagamba nka sederi yo muri Libani, ameze nk'igiti cyatewe mu ngoro y'Uhoraho, akisanzurira mu nkike z'Imana yacu. Ubusaza bwe abakera imbuto, abacyuzuye mu buzima n'ubutagire, kugira ngo yamamaze ko ari umunyabutungane. We rutare rwanjye niyigira mu buriganya. Isomo ryo mu ibaruwa ya mbere Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorenti. Bavandimwe, igihe rero uyu mubiri ugenewe kubora uzagezwa ku budashanguka, kandi uyu mubiri ugenewe gupfa ukagabirwa ukutazapfa, ubwo ngubwo ibyanditswe bizaba byujujwe ngo urupfu rwaburijwemo n'umutsindo. Rupfu we, ugutsinda kwawe kurihe? Rubori rwawe ruri hehe wa rupfu we? Koko rero urubori rw'urupfu ni icyaha, naho ububasha bw'icyaha buturuka ku mategeko. Dushimire Imana yaduhaye gutsinda kubw'Umwami wacu Yezu Kristo. Nuko rero bavandimwe nkunda, nimukomere mwe guhungabana, mukomeze gukorera Nyagasani, muzi neza ko kuruhira Nyagasani bitazabapfira ubusa. Iryo ni ijambo ry'Imana. Oh
Muri icyo gihe Yesu abacira n'umugani ati harya impumyi ishobora ite kurandata indi mpumyi, aho zombi ntizagwa mu mwobo? Nta mwigishwa usumba umwigisha we, ahubwo umwigishwa wese ushyitse azamera nk'umwigisha we. Witegereza iki akatsi kari mu jisho ry'uwo muvindimwe, kandi umugogo uri mu jisho ryawe ukawirengagiza? Washobora ute kubwira uwo muvindimwe uti muvandimwe reka gutokora akatsi kakuri mu jisho, kandi ubwawe utareba umugogo uri mu jisho ryawe? Wandyarya we, banza ukure umugogo mu jisho ryawe, hanyuma uzabona neza ushobore gutokora akatsi kari mu jisho ry'uwo muvindimwe. Nta giti cyiza cyera imbuto mbi, nta n'igiti kibi cyera imbuto nziza. Igiti cyose kirangwa n'imbuto zacyo. Koko nta usoroma imitini ku mahwa, nta n'usarura imizabibu ku bitovu. Umunyamico myiza avana mu mutima we ibyiza bibitsemo, n'umunyamico mibi avana mu mutima we ibibi byawusabitse, kuko akuzuye umutima gasesekara ku munwa. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Muri aka kanya mama mukuru w'umuryango agiye guhamagara abagiye kwemera gukurikira Yesu, bakazihatira kuba indahemuka ku ijambo ry'Imana muri kiliziya no ku murage w'uwashinze uyu muryango mutagatifu Filipo Simaridone. Sœur Jacqueline. Ndi hano Nyagasani. Sœur Marie-Rose. Urampamagaye ndi hano Nyagasani. Sœur Marie. Urampamagaye ndi hano Nyagasani. Bana banjye nkunda, murifuza iki ku Mana no kuri kiliziya yayo ntagatifu? Icyo nifuza ku Mana ni kimwe rukumbi, kwiturira mu nzu ya Nyagasani iminsi yose y'ubugingo bwanjye, no kwitangira uburere bwa roho n'uburere mbonezagihugu bw'abana batumva mu muryango w'ababikira b'abasereziyani b'imitima mitagatifu. Dushimiye Imana. Bavandimwe ba saseredoti biyeguriye Imana, cyane cyane abikira umuryango w'abasereziyani b'imitima mitagatifu ya Yezu na Mariya, duhurije hano, ba Kristo bavandimwe,
cyane cyane bagabuzi b'ingoboka nabo tuza kwakira amasezerano yabo. Imana yaremye muntu mu ishusho ryayo. Imana ni urukundo. Ishusho y'Imana tuzi ni urukundo. Ishusho y'Imana mu muntu ikaba ari urukundo, niyo sano afitanyeho n'Imana, nicyo asaho n'Imana. Urukundo rero tubona mu buntu ni narwo rugaragaza agaciro n'icyubahiro cye, kuko tumubonamo ya sura y'Imana ariyo rukundo. Igihagararo cy'umuntu cyangwa se umutungo afite ntabwo ari byo bimuha agaciro n'icyubahiro mu bandi. Muri iki gihe usanga hari igishuko cyo kwibwira ko kugira umutungo no kuba umukungu ari byo bihesha umuntu icyubahiro n'agaciro mu bandi. Nyamara ntabwo ariko bimeze, ntabwo ari byo bimuhesha agaciro. Kuvuka mu muryango ukomeye cyangwa se inkomoko y'ahakomeye ntabwo ari byo biha umuntu agaciro. Paulo mutagatifu mu ibaruwa yandikiye Abanyakorini umutwe wa 13 ya ndirimbo y'urukundo agira ati: naho navuga indimi, naho nagira ubuhanuzi, naho nagira ukwemera gukomeye, ntafite urukundo ntacyo naba ndicyo. Nta gaciro naba mfite. Urukundo ni rwo ruha umuntu agaciro, kuko ari rwo wasaho n'Imana. Icyo umuntu yaba ari cyo cyose rero, yaba mukuru cyangwa umuto, yaba umukene cyangwa umukire, yaba afite inkomoko ikomeye cyangwa se iciriritse, uko asa kose ntabwo ari byo bimuha agaciro, ahubwo kugira urukundo n'impuhwe mu bantu nibyo bihesha umuntu agaciro n'icyubahiro imbere y'Imana no mu bantu. Mu isomo rya mbere twumvise inama n'ubuhanga bw'Imana. Nubwo Imana yaremye muntu mu ishusho ryayo, ku buryo iyo shusho muri buri muntu imuhesha agaciro, yifitemo agaciro, ariko icyaha cyagiye gihindanya iyo shusho ntigaragare, bikaba byamutesha agaciro. Ni nk'uko ikintu cy'agaciro, inote y'ibihumbi 5 yagwa mu cyondo, ukabona ni ikintu cy'igipapuro cyanduye, ariko ntabwo bikuraho ko yatakaje agaciro kayo. Niba zahabu iguye mu cyondo ntabwo bitesha agaciro, ariko bisaba gusibura wa mwanda kugira ngo noneho agaciro ke kagaragare. N'umuntu bisaba ko ubwandu bw'icyaha busukurwa, noneho ishusho ye y'Imana imurimo ikagaragara, tukabona agaciro ke. Icyo gihe nibwo ushobora kumenya ngo cya gipapuro cyari mu byondo ni inote ya 5, cya gipapuro cyari mu byondo ni inote y'1,000, ukamenya agaciro kayo. Iyo umuntu rero utaramenya icyo ahatse, ntabwo wagendera ku gihagararo cye, uko asa, uko yambaye, ngo umenye icyubahiro cye n'agaciro ke. Mwene Siraki agira ati: ntihakagire urata mbere y'uko avuga. Ikigeragezo cy'umuntu kiba mu biganiro bye, nibwo wumva kimuri ku mutima. Imbuto z'igiti zigaragaza umurima giteyemo, n'ijambo rihishura ibitekerezo by'umutima w'umuntu. Ijambo ni ryo rigaragaza ikiri ku mutima. Ijambo ni ryo riduhishurira
icyo umuntu afite ku mutima. N'Imana ijambo ryayo niryo ryaduhishuriye umutima wayo n'urukundo rwayo. Ryaduhishuriye Imana iyo ari yo ko ari urukundo, n'ijambo ryayo rikaba ijambo ry'urukundo. Umuntu rero waremwe mu ishusho ry'Imana, nawe umutima we utandujwe n'icyaha, cya kindi gipfukirana kigasibanganya ishusho y'urukundo rw'Imana muri we, iyo avuze wa mutima wanduye, nibwo umenya amafuti ye, nibwo ubona ubwandu bwe. Ariko iyo avuze ijambo rivuye ku mutima usukuye, wuje urukundo, usa n'uw'Imana, ishusho y'Imana muri we imugaragaramo, noneho tukabona n'agaciro karemano Imana imurema yamuhaye. Iyo umuntu yumvise ijambo ry'Imana rikamugera ku mutima, akamenya ukuntu Imana imukunda, bimukora ku mutima, bikabatura urukundo rwe rwari ruboshye mu mutima. Usanga ukwikunda kuboha urukundo rw'umuntu, ntashobore kwakira abandi uko bikwiye no kubahereza uko bikwiye. Biboha urukundo rwe irari ry'ibintu byiganjemo kwikunda, irari ry'umubiri ryiganjemo naryo ukwikunda, byose bihuma umutima bigapfukirana rwa rukundo. Ariko iyo urukundo rw'Imana rumukoze ku mutima, urukundo yifitemo rurabohoka, rukabaduka, nawe akabona ukuntu Imana imukunda bikomeye, akavuga ati Imana nayitura iki kubera urukundo n'ineza yayo. Ibi rero bimuha urumuri rutuma abona ubuzima ukundi kuntu, akabona ko mu buzima Imana ariyo nkuru, nta kiruta Imana, nta kiruta urukundo rw'Imana. Akabona abantu n'ibintu ku bundi buryo, bigatuma abona inzira y'umukiro n'ubuzima, ku buryo ashobora no kuyobora abandi. Ntabwo aba akiri yampumye iyobora abandi ikabaroha, ahubwo aba ari umuntu ufite amaso amurikiwe n'urukundo rw'Imana, uburyo ashobora kuyobora n'abandi ababera urugero. Pawulo mutagatifu yari yaramaze abakristo abatoteza akiri umuto, ari umwana. Yaherekeje abagiye kwica mutagatifu Stefano, ariko kubera ko yari akiri muto, inshingano bari kumuha muri icyo gikorwa kibi bari kubafasha imyenda yabo, bakuramo ibishura byabo bagiye kwica Stefano. Ariko arakurikira, nyuma yaho nawe aho aherewe inshingano, atangira guhiga abakristo aho bari hose, kubafungisha no kubica. Yerusalemu amaze kumva ko bagomba kuba nta bagisigaye, asaba uruhushya rwo kujya no hanze ya Israeli. Nibwo mu nzira yahuraga na Yesu, nibwo yamenyaga urukundo rwa Yesu rukamukora ku mutima. Yesu amubaza ati, kuki uroteza Sawuli? Pawulo yaje kubona ko yari abayeho mu mwijima, mu buhumyi, abyuka aho ngaho ari impumyi, ahumurwa no kumurikirwa n'ijambo ry'urukundo rw'Imana. Baba yobozi, abafarisayi n'abigisha amategeko n'abayobozi ba Israeli batotezaga abakristo n'abamukurikira, bari baramuyoboye buhumyi,
bamugusha muri uru rwobo kugeza aho aboneye urumuri ashobora noneho kumurikira abandi. Pawulo mutagatifu yavuye aho ngaho afite urumuri rw'urukundo rw'Imana, yitangira kuyobora abandi no kubigisha inkuru nziza ya Yezu Kristo. Yezu rero ibyo atubwira ati nta mpumyi iyobora indi, naho undi zombi zigwa mu rwobo. Abari baramureze uko bari baramutuje byamugushije mu rwobo, ayisanga ari mu kurwanya Imana nyirizina. Abona urumuri noneho atangira kumurikira abandi. Umuntu atamurikiwe n'urukundo rwa Kristo aba abona ibibi gusa. Umuntu uri mu mwijima abona ibibi gusa. Umuntu wese abonye atambuka mu mwijima aramwikanga, uriya muntu ni umujura, uriya muntu ni umuhotozi, agahunga cyangwa se akamutanga amugirira nabi, yumva yirwanaho. Abona ibibi gusa by'abandi kandi arifitemo ibyiza. Abona ibibi by'abandi ntabone ibye kandi ari nabyo bibi kurushaho. Icyo ni ikimenyetso cyo kubaho mu mwijima umuntu atayobowe n'urumuri rw'urukundo rw'Imana. Nyagasani ati nta giti cyera imbuto mbi, nta giti cyiza cyera imbuto mbi, nk'uko nta n'igiti kibi cyera imbuto nziza. Igiti cyose kirangwa n'imbuto zacyo. Icyo umutima uhatse nicyo kigaragara. Imico myiza akari ku mutima gasohoka ku munwa, ijambo rye rikabigaragaza. Umuntu wamenye urukundo rw'Imana rukabyutsa urukundo rumurimo, agakunda Imana n'umutima we wose, yera imbuto nziza kandi nyinshi mu buzima bwe, yera imbuto z'urukundo. Bavandimwe rero, umukobwa cyangwa se umusore, umukobwa kugira ngo yiyumvemo igitekerezo cyo kwiyegurira Imana nk'aba ngaba baje gusezerana, nuko aba amaze kumenya no kwemera urukundo rw'Imana, nuko bamaze kumva urukundo rw'Imana, bikamuha urumuri nka Pawulo mutagatifu. Pawulo mutagatifu abyutse amaze guhumuka akabatizwa, yaravugaga ati Kristo wankunze kugeza aha ngaha ndi, akemera kumfira ndi n'umunyabyaha, nanjye ntacyo ntamukorera. Yemera gutanga ubuzima bwe ngo yamamaze inkuru nziza, aratotezwa kugeza yishwe azira kwamamaza no kwemera Yezu Kristo, kubera ko yumvaga nta gishobora kumurutira Imana, nta n'icyo wamukangisha cyatuma ateshuka ku rukundo rw'Imana. Ibyo tubwira ati ntihakagire ikidutandukanya n'urukundo rw'Imana. Niyo byaba ibitotezo, niyo waba umuruho, niyo yaba inzara, niyo bwaba ubukene, niyo rwaba ari urupfu, ntihakagire ikidutandukanya n'urukundo rw'Imana. Uyu ni umuntu wari umaze kumenya urukundo rw'Imana no kwiyegurira Imana. Rero ni wa muntu uba umaze kubona ko Imana yamukunze bihebuje, nawe akavuga ati nanjye ntacyo ntakorera Imana mu buzima bwanjye, ntacyo nabona gihagije, reka nyiture urukundo rwanjye, reka nyiture ubuzima bwanjye, aba ariyo mberaho, aba ariyo nkorera ubuzima bwanjye bwose. Ku bw'aya masezerano rero, uwiyeguriye Imana aguma mu rukundo rwa Kristo, noneho nka cya giti cyiza akera imbuto nziza, imbuto z'urukundo rw'Imana mu buzima bwe no mu butumwa bwe. Asezerana ubusugi,
ari byo kuvuga ko umutima we wose aweguriye Imana, nta wundi abangikanya na Kristo umutima we. Urukundo rwe rwose aruhebera Imana, arurundurira Imana, nta wundi bangikanye n'Imana mu rukundo rwe, ahubwo abandi akabakunda agiriye Imana, akabakunda nk'abana b'Imana, akabakorera kuko umuntu yiha Imana agiriye abantu, kugira ngo yitangire ingoma y'Imana, abere Imana amaboko ahereza abantu. Asezeranira ubukene byo kuvuga ingoma y'Imana, ari byo kuvuga ko Imana ariyo bukungu bwe bwa mbere. Uzasanga abantu bagira igishuko cyo gushyira imbere ibintu, ndetse n'abavandimwe bakabipfa, bagahemukirana, bakicana, bagacirana amarozi kubera ibintu, n'abavandimwe bavukana umubyeyi umwe. Ibintu rero bishobora kuba ikigirwamana iyo tubishumbije Imana. Uwiyeguriye Imana asezerana ubukene kugira ngo Imana abe ariyo ashyira imbere, ibintu abishyire mu mwanya wabyo, abikoreshe mu guhereza Imana, agirira abandi akamaro, cyane cyane abakene n'imbabare, abagirira akamaro, abakiza nk'abana b'Imana ikunda, akabera Imana amaboko ikoresha gukiza abana bayo. Asezerana kumvira abamuyobora mu kiliziya, bamurikiwe n'urukundo rw'Imana. Ibi rero bituma akomera kuri Kristo nk'ishami ry'umuzabibu, gutyo ubuzima bwa Kristo, urukundo rwa Kristo rukamusakaramo, akabaho kubwe. Pawulo mutagatifu ugira uti, ubu ntabwo ari jyewe uriho, ni Kristo uriho muri jye. Nibyo tubasabira kandi tubifuriza. Nyagasani Yezu nabane namwe. maze uyoboye imihango akababaza niba biteguye kwiyegurira Imana no kubaho mu rukundo rwuzuye nk'uko amategeko y'ababikira b'Abasaliziyani b'imitima mitagatifu abiteganya. Bana banjye nkunda, murabizi ko igihe mubatijwe mweguriwe Imana, murashaka kunga ubumwe na Kristo ku buryo bw'umwihariko, mubigirishije injishi nshya y'isezerano ryo kwiyegurira Imana. Yego ndabishaka. Murashaka kubaho mu busugi kubera ingoma y'ijuru, mukabaho mu bukene ku bushake bwanyu, dusabe. Reba nimwe abana bawe, Mama Jacqueline, Mama Marie Rosa na Mama Marie, bifuza none kwiyegurira, babigirishije amasezerano yo gukurikiza inama shingiro z'ivanjiri muri kiliziya yawe. Ubahe kuguhesha ikuzo mu buzima bwabo bwose, no guhesha isi yose umukiro utanga ku bwa Kristo umwami wacu. Abitegura
gusezerana bwa mbere baratambuka bagana imbere ya mama mukuru. Abitegura gusezerana bwa mbere baratambuka bagana imbere ya mama mukuru, basoma inyandiko y'amasezerano yo kwiyegurira Kristo. Mu isezerano ry'ubusugi bariyemeza kuba ingaragu kubera Kristo, kwifata kubera we. Mu isezerano ry'ubukene bariyemeza gukurikira Kristo w'umukene, biyegurira Imana bakamuha umutima wabo wose. Mu isezerano ryo kumvira bariyemeza gukora ugushaka kw'Imana ku rugero rwa Kristo. Nyuma y'iryo sengesho, umukuru w'umuryango n'abajyanama be babiri begera ritari nk'abahamya b'ibigiye gukorwa. Abitegura gusezerana bwa mbere begera imbere ya mama mukuru, hanyuma bakavuga amasezerano yabo. Imbere y'ubutatu butagatifu niyambaje ubuvunyi bw'umutima mutagatifu wa Yezu n'uwa Bikira Mariya, nisunze Yosefu mutagatifu, Francisco wa Sale mutagatifu, mutagatifu Filipos Mardone n'abatagatifu bo mu ijuru. Yewe mama Jacqueline Mukagatashya, njyewe mama Marie Rose Uwimana, njyewe mama Maria Nizeyimana, ubushake busesuye mu biganza byawe mama Ruca Ingaso, mama mukuru w'umuryango w'ababikira b'abasereziyani b'imitima mitagatifu wa Yezu n'uwa Bikira Mariya, ngiriye amasezerano y'ubusugi, ubukene no kumvira mu gihe cy'umwaka umwe nk'uko amategeko shingiro y'umuryango wacu abiteganya. Imana imfashe kuba indahemuka kandi ku by'ibyo muze tugaragazwe n'umukono wanjye ishyize kuri aya masezerano. Abitegura gusezerana bwa mbere baratambuka bagana imbere kugira ngo bakire ivara, ikimenyetso cyo kwiyegurira Imana. Ibitabo by'amategeko y'umuryango bikubiyemo impamvu nyamukuru kugira ngo babeho mu gufatanya ubutumwa, ari byo bizabageza ku butagatifu nk'ubwo wadushinze mutagatifu Filipos Maridone. Nyuma y'amasezerano, uyoboye imihango afashijwe n'umukuru w'umuryango bambika ivara abamaze gusezerana.
akira iri vara ni ikimenyetso cyo kwiyegurira Kristo umwami mu kwitangira ubutumwa bwa Kiliziya. akira iri vara ni ikimenyetso cyo kwiyegurira Kristo umwami mu kwitangira ubutumwa bwa Kiliziya. Amen. akira iri vara ni ikimenyetso cyo kwiyegurira Kristo umwami mu kwitangira ubutumwa bwa Kiliziya. Amen. korali irabidushyiriyeho indirimbo mu gihe bagiye kwambara amavara, indirimbo y'ubutore. akira igitabo cy'amategeko shingiro n'icy'amabwiriza nyobozi y'uyu muryango wahisemo, kandi wihatire kuba umuhamya mu buzima bwawe bwose w'ibyo washoboye kugeraho mu bwitange bwa buri munsi. Amen. akira igitabo cy'amategeko shingiro n'icy'amabwiriza nyobozi y'uyu muryango wahisemo, kandi wihatire kuba umuhamya mu buzima bwawe bwose w'ibyo washoboye kugeraho mu bwitange bwa buri munsi. Amen. akira igitabo cy'amategeko shingiro n'icy'amabwiriza nyobozi y'uyu muryango wahisemo, kandi wihatire kuba umuhamya mu buzima bwawe bwose w'ibyo washoboye kugeraho mu bwitange bwa buri munsi. Amen. Bararamukanya ari umwepiskopi, tubishimire natwe tuha amashyi. Mugero n'abandi babikira baza kubishimira, turaririmba indirimbo y'umuryango. Signore, il canto di lode
hanyuma bagasubira mu myanya yabo, ababyeyi babo barabasuhuza nyuma. bakristu bavandimwe, nyuma y'aya masezerano y'aba babikira dushimira cyane, ababareze n'ababateguye, ababyeyi b'umubiri babatoje Imana, babaherekeza. Muri uru rwego rero dushimira Imana, tunakira indahiro y'aba bagabuzi b'ingoboka kugira ngo umuntu agere kuri iyi ntambwe yo kwiyegurira Imana. Rwa rukundo rwe ruba rwaragiye rubagarirwa, rwuhirwa, rufumbirwa. Nibyo tuba dukesha imbuto nk'izi ngizi. Akaba rero twishinze urukundo n'ikimenyetso cy'ubumwe, ijisho y'urukundo, isangira rya Pasika Kristo yemeye kuribwa, sekuruza asimburana, ubwo umukiro dukesha Yezu Kristo mu gitambo cy'umusaraba. Ibyo bituma bazi neza icyo bahabwa, bafitiye urukundo rumwe uwo murimo mutagatifu kakire mu bye, ahubwo yanemeje ko batarya umubiri we n'ubuzima bwe watangiwe gukiza abantu batazagireka. Ubwo bifuza guhabwa iryo funguro bitanya, ubihaye Imana batari abasaserdoti no mu barayiki, abandi bantu bashya batanga Ukarisitiya no kubaha ubutumwa bwo kwitanga n'ubwo niyemeje guhabwa ububasha bw'akataraboneka aba bavandimwe mureba, babisabiwe n'inama nkuru ya paruwasi yabo n'abari basanzwe babikora, bagiye kuvugurura indahiro yabo mu kuzirikana no gusenga. Nicyo gituma rero tubariza imbere yanyu mwese, mwe muremye umuryango w'Imana bagiye guhererwa ubwo butumwa, kuko umurimo bagiye gukora wagitumwa rimwe. Nimucyo dushyire hamwe amajwi yacu maze dusabire umuryango wose w'Imana. Dusabire umushumba wa Kiliziya Gatolika Papa Francisco, abepiskopi bose, abapadiri n'abadiyakoni, kugira ngo umurimo mutagatifu Nyagasani yabashinze bawurangize neza babifashijwemo na Roho Mutagatifu. Tubisaba Imana. Let us pray for those who exercise political and social power, so that they may seek all that contributes to the common good and promote the marginalized, so that God's plan may be realized. Let us pray the Lord. Prions pour les sœurs sarziennes de Sacré-Cœur et leur mission, pour que le Seigneur leur donne la grâce de continuer avec ferveur et persévérance l'œuvre de l'éducation et l'évangélisation des sourds partout, et se trouvant en fait que les fatas d'amour arrivent dans tous les coins du monde. Seigneur, nous t'en prions. Per le nostre sorelle qui presenti, Sor Jacqueline, Sor Maria Rosa, Sor Maria, che hanno detto il loro sì al Signore, affinché possano aprirsi al Vangelo che le aiuterà ad essere
testimone di speranza nel mondo di oggi. Signore, ti preghiamo. Musabire abamaze gutorerwa ubutumwa bwo gutanga Ukarisitiya kugira ngo kubera ukwemera kwabo kuje ubutwari n'ubutungane bw'imibereho yabo bakomeze kuba abagaragu b'indahemuka ba Kristu n'abagabo bahamya ibya Kristu. Tubisaba Imana. Nyagasani turakwinginze akira amaturo n'amasengesho tugutuye duhimbaza amasezerano ya mbere y'abakwiguriye kandi wabe hafi kugira ngo bafashijwe n'ingabire yawe amasezerano yabo arumbuke imbuto z'ubutungane kubwa Kristo umwami wacu. Nyagasani Yezu n'abane namwe. Imitima yanyu no gukira iby'ijuru. Dushimire Nyagasani
Imana yacu. Ni koko birakwiye kandi biratunganye, ni ngombwa kandi birimo agakiza, ko tugushimira iteka n'ahantu hose, Nyagasani Dawe nyir'ubutagatifu, Mana ishobora byose ugahora witeka kuba Kristo umwami wacu. Uwo nyine niwe rurabo rutagira inenge, rwabyawe na Bikira Mariya umwari w'isugi, maze atangaza ko hahirwa abafite umutima usukuye, kandi imibereho ye yose atwigisha ubusugi buhebuje. Igihe cyose yaharaniye gukora ibigushimisha, arakumvira kugeza aho kudupfira ku musaraba, maze yemera kukwihereza igitambo kikunejereje byuzuye. Niwe wakweguriye by'agatangaza icyo gitumye wifatanya n'urugaga rw'abamarayika n'abatagatifu bose, uduhanikira icyaremwe igisingizo cy'izina ryawe, tuvuga ubudahwema tuti: none duteraniye imbere yawe twifatanyije na kiliziya yose kugira ngo duhimbaze uyu munsi muhire isi yaronse w'umukiza Yezu Kristu, kugira ngo duhimbaze uyu munsi w'intangiriro y'icyumweru Kristu yazutseho akava mu bapfuye, maze ukamukuza umwicaza iburyo bwawe. None rero mubyeyi wacu turagusaba tumwisunze, usakaze roho wawe kuri aya maturo, maze uyatagatifuze kugira ngo ahinduke atubere umubiri n'amaraso bya Yezu Kristu umwami wacu. Igihe yari agiye kugabiza ububabare n'urupfu ku bushake bwe, yafashe umugati arashimira, arawumanyura, nuko wihereza abigishwa be yavuga ati: nimwakire maze muryeho mwese, iki ngiki koko ni umubiri wanjye ugiye kubatangirwa.
uko yari amaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro nanone arashimira nuko ayihereza abigishwa be yavuga ati nimwakire maze munyweho mwese ingiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumererwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye. Mucunguzi wacu usingizwa none nyagasani mu gihe tubuka urupfu n'izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watumye tuberwa no gushengerera tukaguhereza amaturo kandi turakwinginga twiyoroheje twebwe abasangira umubiri n'amaraso bya Kristo Roho Mutagatifu aduhuze twunge ubumwe. Nyagasani wibuke kiliziya yagiye ku isi hose maze uyegure ishya mbere mu rukundo hamwe na papa wacu Francisco n'umwepiskopi wacu Anthony n'abatorewe umurimo wa Ritari bose. Nyagasani wibuke kandi abashiki bacu Jacqueline Mukagatashya, Marie Rose Uwimana, Maria Nizeyimana, bemeye guhara byose ari wowe bagirira kugira ngo bakubone muri bose maze aho kwironda baharanire kwita ku bari mu kaga bose. Wibuke kandi n'abavandimwe bacu bapfuye bafite ubwizere bwo kuzazuka, hamwe n'abandi bose bapfuye usanzwe ufitiye impuhwe maze ubakirire mu rumuri ruguturukaho. Turakwinginze ngo natwe twese utugirire impuhwe maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya umubyeyi muhire w'Imana, Yosefu mutagatifu umugabo udahinyuka n'intumwa zawe ntagatifu Mutagatifu Fikos Maridone, bazina bacu batagatifu n'abandi batagatifu bose bakunyuze uko ibihe byagiye bisimburana nuko hamwe nabo tuzagusingize tukurata ku bwa Yezu Kristu umwana wawe. Dawe Mana ushobora byose, icyubahiro cyose n'ikuzo byose ubishyikirizwa na Kristu, ukabihabwa hamwe nawe, ukabiyerwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, ukwiriye bihora bisimburana iteka. Ubwo twabibwirijwe n'Umukiza akanabidutegeka kandi ubwo akabitwigisha dutinyutse kuvuga tuti dawe uri mu ijuru, Amen.
nyagasani turakwinginze udukize ibyago byose ibihe turimo bisakazemo amahoro impuhwe zawe ziturengere zidukize icyaha cyose ziturinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje ya mizero mahire ntukuza kumukiza wacu Yesu Kristo. Nyagasani Yesu Kristo wabwiye intumwa zawe uti basigiye amahoro bahaye amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu ahubwo wite kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe ihe amahoro kandi uyibumbire mu bumwe wubaho ugateka iteka ryose ubwire iteka amahoro ya Nyagasani urukundo rwa Kristo nimwifurizanye amahoro. Hahirwa abatumiwe ku meza ya Nyagasani dore ntama w'Imana urukiza ibyaha by'abantu. Bino amaraso bya Kristo biturinde bizatugeze mu bugingo bw'iteka. Tugeze mu mwanya wo guhabwa Yesu Kristo mu isakaramentu ry'Ukaristiya. Abasaseridoti baradusanga aho turi sabe abana bafite ubendera begera hano imbere noneho nabahagarira abandi mu bahawe ubutumwa none n'umwepiskopi arabahereza sigwari irimo umubiri wa Yesu Kristo kugira ngo batangire ubutumwa bwabo ku mugaragaro.
Kristo Yesu akuzwe. Tugiye guhaguruka turirimbe indirimbo ya yubile y'imburirane. Korali nidufashe rero kugira ngo iyo ndirimbo tuyiririmbe. Nyuma yayo rero turashimira Imana, abateguye ituro ryo gushimira Imana turaye tunyura hano hagati tonze 200. Noneho duhabwa umugisha n'umwepiskopi, dutambika hano hagati ituro turijyane hariya mu rugo rw'abapadiri. Inkuru nziza iwacu yamwizera yamamaye hose y'umukiro, imuze tuyikunde izatubeshaho, ijambo rya Nyagasani rizahora iteka. Kristo mwizero, Kristo rumuri, Kristo mahoro ni imbaraga zacu, ni wowe turangamiye, soko y'ubuzima n'ubuhanitsi bwacu. Shadow was in our banditi. Randi Randi Shivaya Gushi. Dusabe Nyagasani turakwinginze Ukaristia ntagatifu duhawe nidusendereze mu ibyishimo kugira ngo ububasha bwayo
maze abayoboke bawe ubafashe kuzarangiza nta buhemu amasezerano yo kwiyegurira abayatangiye, bajye bagukorera ntacyo bishisha ku bwa Kristo umwami wacu. Umwepiskopi arikiepiskopi wa Kigali n'umwepiskopi wacu nari mukumbuye, hashize amezi 2 twari kumwe, burya aradutekereza iriri arakoze. Hanyuma baranyemerera abasaseridoti dukurikizeho umushyitsi mukuru uhagarariye uyu muryango w'abasariziyane b'imitima mitagatifu ya Yezu na Bikira Mariya, bamwita mama mukuru. Yigire hejuru nabo baramutse. Turaramutsa umunyamabanga wihariye wa arikiepiskopi wacu. Mwese mujye ejuru tubishimire, hanyuma turikuza abageni. Abageni barangajwe imbere n'umwana wacu tugiye kwikunda muri paruwasi Marcel. Uyu munsi ni Marcel, nigire hino ndetse n'abandi bose muzane, hanyuma muhagarara haba barebe muri ababikira, ubundi babishimire uyu munsi ni wanyu. Muze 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 muze. Imiryango y'abihaye Imana ikorera ubutumwa no muri paruwase ya Ririma. Barakoze. Hanyuma barakoze uburyo mutuba hafi. Ejo bundi kuri 28 z'ukwa 12 twari kumwe twifatanyije hano mu birori bihire, none uyu munsi ku itariki ya 2 z'ukwa 3 nyuma y'amezi 2 gusa n'iminsi mike cyane muragarutse. Ni byiza muri abashyitsi bahire mwisange muri uyu muzabibu wanyu ugizwe n'abasaseridoti, abihaye Imana, abarayiki b'umutima mwiza kandi bakereye kwamamaza ingoma ya Kristo muri iyi si yacu ibikeneye cyane. Muzatube hafi, natwe tubasezeranyije rwose kubagororokera. Mwese rero bashyitsi bahire n'abandi mwaje kudutera iteka, tubaragije Imana, mukomeze mugire ibirori byiza. Murakoze. Reka rero twakire noneho muri uyu mwanya ubutumwa bw'umwe mu bakoze amasezerano, batubwire akaba ari ku mutima uko biyumva uyu munsi. Banyakubahwa abasaseredoti bihaye Imana, banyakubahwa babyeyi, banyakubahwa bayobozi mu nzego zitandukanye bwite za leta, nshuti bavandimwe, Kristo Yezu akuzwe. Turashimira Nyiricyubahiro Antoine Karidinali Kambanda
waduture igitambo cy'ukarisitiya. Mu by'ukuri mbere na mbere turashimira Imana yo yatwihamagariye ikatuyobora muri uru rugendo rwacu tumaze, tukaba tugeze kuri uyu munsi mukuru w'ibyishimo byacu. Twagizeho amasezerano ya mbere, twiyemeza kubaho dukurikiza inama z'ivanjiri, ubukene, ubusugi n'ukumvira. By'umwihariko dufite ibyishimo natwe kubw'amasezerano yacu tumaze gukora, twiyemeza koko kuba indahemuka ku Mana ndetse n'imbere ya Kiliziya. Turashimira ababyeyi batubyaye batureze gikristo, akaba ari nayo mpamvu umubyeyi Kiliziya yatwakiriye ikaturerera mu muryango w'ababikira b'abasereziyane umutima mutagatifu wa Yezu n'uwabikira Mariya kunzwe kwita abasimaridoni. Turashimira mama mukuru w'umuryango n'abafasha be badahwema kutuba hafi kugira ngo tubashe gukura neza koko kuri roho. Namwe mwese turabashimira, mwebwe mwadufashije kuva mu ntangiriro y'urugendo rwacu tukaba tugeze kuri uyu munsi. Turabashimira uburyo bwose butandukanye mwadufashijemo, ariko ntabwo urugendo rwacu rurangiye. Niyo mpamvu tubasaba isengesho kugira ngo dukomeze koko kuba indahemuka ku masezerano tumaze gukora imbere y'Imana n'imbere ya Kiliziya. Turashishikariza abajene bifuza kwiha Imana mu miryango itandukanye ko kwiha Imana bishoboka koko kandi byoroshye. Imana ihamagara ku buryo butandukanye, ndetse n'imiryango turabizi iratandukanye. Turasaba abajene bari hano gutega amatwi bakumva neza koko ijwi rya Nyagasani aho abahamagarira. Murakoze mwebwe mwese muteraniye hano. Imana ikomeze iduhe umugisha n'ingabire zayo kugira ngo twese tuzahurire mu ngoma y'ijuru tuyitunganire turi abaziranenge. Murakoze. Maria uwo mubyeyi rero niwe tubaragije, ni inyenyeri y'abogezabutumwa, yegoye igihora igihe cyose ihura n'iyabo, maze aho bazatumwa bazasozereza ubutumwa bavuga bati turabasha abanyagasani, byose bitubeho uko Nyagasani abivuze. Uyu mwanya twakira ubutumwa bwa mama mukuru w'umuryango. Anche a tutti voi, a motivo di queste giovani consorelle che oggi davanti a tutti noi hanno fatto la loro professione da religiose. Nyakubahwa Kardinali Antoine Kambanda, banyakubahwa abasacerdoti, banyakubahwa babikira b'umuryango w'imitima mitagatifu wa Yesu n'uwa Mariya, n'abandi bose bihaye Imana muri hano, babyeyi muri hano, namwe inshuti z'umuryango wacu, turabashimiye kubera ko mwaje kwifatanya natwe muri uyu munsi udasanzwe
abavandimwe bacu batatu biyeguriye Imana imbere y'amaso yanyu bakaba binjiye mu muryango wacu. In modo diverso, il cammino che le ha condotte fino a questo pubblico sì al Signore vi trova un po' tutti coinvolti e dunque vi esprimo la mia gratitudine. Nimba mu nzira zitandukanye aba bavandimwe bacu uyu munsi babashije kubwira Nyagasani ngo yego muri uru ruhame ruteraniye hano, bafashijwe n'abantu benshi bamwe muri hano, niyo mpamvu abashimira abivanye ku mutima. Grazie Eminenza per aver presieduto questo rito. Grazie ai sacerdoti che hanno concelebrato. Grazie al coro che ha animato i riti e a quanti hanno assicurato il servizio liturgico. Grazie a tutti i fedeli per l'intensa e corale partecipazione. Nyakubahwa Kardinali wayoboye iki gitambo cya misa, basaseridoti mwese mwafatanyije nawe gutura iki gitambo, abaririmbyi bari hano babashije guha icyubahiro Imana, namwe mwese bakristo muri hano turabashimiye, mwatweretse ko mwabishyizemo urukundo. Partirò domani sera portando nel mio cuore questa bella, ricca esperienza di Chiesa in Africa e vi assicuro che pregherò perché i frutti che ho potuto constatare siano ancora più ricchi e la benedizione del Signore vi renda fecondi. Ejo azataha azasubira mu Butaliyani, ariko ngo azatwara mu mutima we imbuto mwamwereye. Ni nziza rwose, ngo arabishimira kiliziya yose yo muri Afurika. Ngubwo rero byatumye abasha kwakira umukiro w'umutima, abasabiye umugisha kandi abemereye ko azajya basabira igihe cyose. A tutti voi chiedo di pregare per ogni suora salesiana dei Sacri Cuori. Chiedo di pregare per me, per tutto l'istituto che presiedo in questo momento, perché esprima in modo sempre più vivo ed efficace il carisma del nostro padre fondatore, San Filippo Smaldone. Arabasaba gusabira buri twese muri twe abana ba Kiliziya twahamagawe mu muryango w'ababikira b'imitima mitagatifu wa Yezu n'uwa Mariya, akabasaba no kumusabira nawe ubwe kugira ngo twese hamwe tubashe kwerekana ubutumwa uwashinze umuryango wacu Mutagatifu Filippo Smaldone yakiriye, tubashe kubugaragaza muri Kiliziya kandi bubashe kugira ingufu kugira ngo bubashe kugaragarira buri wese. Maria Vergine di Hibeo possa benedire, proteggerci e sostenerci in questo cammino di santità rivolto a tutti. Bikira Mariya umubyeyi mutagatifu w'Imana wa Kibeho abashe kuduha imbaraga, abashe kuturinda kandi atuyobore igihe cyose. Murakoze. Grazie.